tugushimiye urukundo rwawe, tugushimiye imbabazi zawe, tugushimiye kugira umugambi mwiza kuri twebwe. Izina ryawe nirihimbazwe, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Aya masaha natwe turagushimiye, twabakorera umurage w'abera turagushimiye, tugushimiye uyu munsi, turagushimiye Mana we, tugushimiye turagushimiye isano y'umunota dutatanyije imigambi y'ababisha izina rya Yesu Kristo. tugushimiye turagushimiye turagushimiye haba ni twebwe mu izina ryawe rigahabwa icyubahiro. Turagushimiye nibyo kandi turagushimiye, turaretse Mwuka Wera muyobozi kugira ngo azabane natwe. Reka akanwa kacu ntaba ariko ahubwo izina ryawe riba ari ryo Kristo. Ngwino tubere umufasha, ngwino tubere umuyobozi, tugukomeye amashyi menshi tugushimira. Amen.
ubugabe bw'Imana. Haleluya, haleluya. Imana ibavugisha cyane.
Haleluya. Abaririmbyi bakiri hano imbere munyemere duhaguruke gatoya tugiye kwakira niba mbita abageni, niba mbita abashyitsi, niba mbita abashumba sibiza, ariko mukamenye ngo muhaguruke gatoya mwihangane. Dukomere Imana amashyi menshi cyane, ndabona wagira ngo mwebwe igarutse mu rurembo ngo barimo bayimbaza ngo bavuga ko Uwiteka ari Imana. Reka nawe umutima uvuge ko Uwiteka ari Imana. Uburyo y'Uwiteka kandi ijambo Imana yavuze igiye kurisoresha imbaraga yaryo. Ayo mashyi izo mpundu yaba hari ababyeyi bari kuvuza impundu ariko barandika ayo mashyi bitegereze mpaka bageze mu byicaro byabo. Haleluya, mbega byiza. Tubemerere bicarire turabakira mu kanya gato cyane tujya ko twakira Bishop mu mwanya abaririmbyi bakomeza n'ayandi n'ubundi, ariko indirimbo ngomba kubituzamura mu gusiba aya mavuta kubera yuko uwo mwanya turimo. Haleluya.
umugisha haleluya haleluya amajwi aracyari make pe ntabwo nzi ngo bimeze gute haleluya haleluya Imana ibahe umugisha Inshubana byose bikugose Uhumure Yesu muri kumwe Yakireba amashumba humura Umwami Yesu muri kumwe Inshubana byose bikugose Uhumure Yesu muri kumwe Amahoro Yesu atanga Amahoro y'Imana abane nawe kandi